arimo afite igiciro abaheraho iyo ageze ku isoko n'abafite ubukwe bujya gurisha akazanira abarobyi amafaranga yabo mu busanzwe ikiyaga nacyo ku ruhare rw'abaturage nakita ngo ni isoko y'ubuzima bwabo kuko hakorerwa imirimo igiye itandukanye ahangaha hari ubuhinzi n'uburobyi bukorwa n'abarobyi ariko mu busanzwe iyo umuntu aje akayageze ahangaha akabona ikintu akabona gafi akabakura n'amafaranga yo kujya kugurwa ubugari mu by'ukuri ubona ko ubuzima nyine burakomeza kandi bikagenda neza iki kiyaga gifasha abahinzi bafite imirima hafi ku mazi bo bakoresha mu kuhira ikintu bakita amazi bakoresha buhira izo mboga buhira izo nyanya deni bagakora imirimo muri ubwo buryo nk'ibisanzwe nyine babizi nyine iyo imyaka ikeneye amazi rero nta kintu nyine yabonye amazi iyo gafumbire kaboneka birakorwa kandi ikindi navuga iyo bigeze nko mu gihe cy'impeshyi amazi akoreshwa mu kubakisha amazu so amazi atanga umusaruro uhambaye ku rwego nyine navuga ngo rushimishije ariko mu gihe cy'impeshyi rwose aba yinjiye mu mirimo yo kuvoma kandi iyo uvomye ukavoma amajerekani menshi arije kandi birenze ko ifite igare ryawe ukaza ukavoma amazi uragenda ukayagurisha kandi ukabona amafaranga yo kwifashisha ari kuva hakurya aho bita muri ngenda bari kubateza intangaha izo ni inshe zitari ngo niho utazangenda ahita ishitwe ahangaha rero kubazanira ahangaha rero imirimo yacu mirima yanjye of course nawe kubona ko afite abagenzi kandi hano imizigo hano n'abagenzi byose biri kumwe kandi byose birishyurwa hari baramwishyura abona amafaranga rero noneho akuyemo umusaruro muri ubwo buryo yego ni ubucuruzi bwambukiranya amazi mu busanzwe mu by'ukuri nawe maze igihe kinini ahangaha kandi kuko ni iwacu ndahazi gifatira runini benshi cyane mu buryo bwose kandi bushoboka igihe cyo kimariye ni uko nitunze nkaba nanduranye n'abaturage cyane igihe cyo maze gukuramo hari ibyishimo nungutsemo gutunga umuryango no kwiteganyiriza kujya mu masosiyete n'ibindi nawe ni umushoramari gikora tanu ushaka visenti njyewe ngura imizigo nkayishora nyigura nyivana muri ngenda nijyana inyamata ikiyaga ikintu kibimfashamo ni uko mbona maramuko nkabona ibitunze umuryango wanjye nkaba najya no muri sosiyete nkabona yo kwizigama ya buri cyumweru iki kiyaga rero tubonye nk'ubwato bufite moteri byaba umusaruro byatanga urabona hajya hacamo abantu benshi hajya hanyura abagenzi benshi kuko abandi bajya kuzenguruka kubera gutinda mu mazi ikintu badukorera ni uko baduha ubwato bufite moteri kubera mu mazi urabona amazi yaruzuye yabaye menshi amafaranga yaba menshi nyine habonetse ubwato bufite moteri hano haca abantu benshi kuko iyo baciye inshinga kino giti ntabwo bihuta baradindira ugasanga akazi kabo ntabwo bakageraho igihe bampaye moteri abagenzi baba benshi nkabona umusaruro naho ubu ngubu ntabwo bari kuza cyane kubera ko nta moteri iriho hoye nta n'impanuka zanaba ko nta mpanuka ziba ariko bibaye ngombwa ko moteri ihari umuntu yajya yihuta akagira aho agiye kugira imbaraga kugira urujya n'uruza rw'abagenzi abashora imari zabo bihuta ugasanga niba umuntu akiri imari umuntu agererayo ku gihe umuntu nadindira ku cyambu ntaguhagarara bihari turasaba twayatanze asiranse na batorozasi igihendutse urebye ni ibishyimbo na za kawunga ibishyimbo biri kugura amafaranga 600 kawunga n'amafaranga 600 kiro ibijumba baracyadandikira desa na 500 ibirayi kuko ibirayi benshi bakunze kuba bagura ibya macyaha byarashize hasigaye hari ibirayi bigura 600 habayeho nk'uko iyo igihe cy'ihinga iyo cyageze dushaka akazi nyine tukareba ku muntu ufite akazi akaduha tugakora tukabona icyo kurya ubwo rero akaduhera yaduha amafaranga yaduha icyo kiribwa tukabona uburyo nyine tubayeho nyine dutunga umuryango umwe nyine aca ahangaha akajya gukora nawe akajya gukora tugahuriza hamwe tukabona icyo kurya
nje nyine nakiheraho bitewe ku buzima mba ndimo ntago ari bwiza cyane ariko ku buryo umuntu yabushima icya mbere ni uko umuntu yareba akajya mu nk'uwo mu gatsinda ahangaha sindahamenyera cyane nta n'umwaka ndahamara ntabwo ndamara urebye ni nk'amezi atandatu kuko naje mu kwezi kwa cyenda bari kurimira ibishyimbo n'ibigori naje ntutse mu karere ka Ngoma mu Kibungo ndushakisha ubuzima inahangaha ndebe ko wenda handutira wenda aho nari ndi wenda nkajya inankareba ko hari ubundi buzima bwakomeza itandukaniro ko nabibonye wenda aho nari ndi harera pe ariko nta mikorere twari dufite nta masambu gusa aho nari ndi ntabwo nacumbikaga naye ndi mu nzu yanjye ubwo rero mbonye nta mibereho mfite nabuhanereka umuntu ajya gushakisha ubundi buzima ahandi nibwo nerekezaga rero muri umurenge wa Mayange ahangaha no hatandukanye n'ahandi imikorere yaho irahari umuntu ashobora kuza kukubwira ati jya kunkorera akaguha amafaranga wenda umukozi ubu ngubu ari gukora igihumbi icyo gihumbi rero gishakishamo ikiro cy'ibishyimbo ukagura n'umufungo wa 500 w'ibijumba ukaza ukagereka ku nkono abana bakarya bakaramuka akantu kashobora kungoboka kereka nk'ubu ngiye nko mu gatsinda nakwishora mu bintu byo kujya mu gatsinda ntarafata ubuzima bw'inahangaha ngo menye ngo ndahinze nejujutu shobora kushakisha ubuzima ngo kugira ngo ubona najya mu gatsinda ka gatsinda nkagenda nkajya nigoboka nabona mudufanga tugwiriye nkaguza ibyo byose rero ntago ndabasha kubigeraho nahangaha urana ko ibishyimbo bigiye kwera n'ubunyobwa bureze rwose cyane bushimishije urana ko nako mbese nta kibuze urebye inzara wenda irashira muri uku kwa gatanu ariko mu kundi kwezi turaba twatwe nkatwe nyine barabanda gufiya tugenda natwe tushakisha kuno twabona akazi gahagije tukibonamo natwe agatungo nanjye ni umuntu wakandagije kugira ngo ndebe ko nanjye nagira uko nakigenza nabona agafumbire umuntu yashobora kuma umurimo watugabane nk'ubu ngubu ntuyemo hano ashobora kuza kumbwira ati nguhaye umurimo watugabane nk'uko n'ubundi asanzwe n'ubundi ayitanga nanjye nkibonamo nanjye nkabona kagafumbire nkashyiramo tugabane ni ukuba umuntu afite isambu nk'uku kandi akaba afite ubushake bwo kuyitanga akaguha imbuto nawe ugahinga ubundi mukagabana imyaka yakera mukagabana nta kibazo uwo muntu rwose nta kintu namunganya wenda sinzasahura byinshi nk'uko abandi nyine basarura byinshi ariko nabura hari ukwezi nzaruhukamo ubunyobwa nibwo bweze ibishyimbo ni uruhisho nabyo biri hafi kwera n'ibigori birahetse nabyo bizera mu kwa gatandatu ubu iyo twejeje ubunyobwa turabusarura nyine tukabugurisha tukavanamo mituweli tukaba twagura amatungo wabura amafaranga yo kujya mu bibina ukafata amafaranga ukajya mu kibina avuye mu myaka wejeje urebye ubunyobwa ni ingirakamaro iyo wabuhinze ntabwo ushobora gukena ikiro nangahe ubu ikiro cy'ubunyobwa kiri kugura icyatanu ubu ngubu mba narateye nk'ibiro bitanu by'ubunyobwa hezamo nk'ibikuta bitatu by'ubunyobwa uyu ni umushinga kuko ubunyobwa rwose bugira umusaruro kandi bugira amafaranga menshi abantu binaha nyine tujya mu matsinda twarangiza ubwo yagera igihe cyo guhinga tukajyana tukaguza muri ya matsinda twarangiza tugahinga imyaka dukuyemo tukongera tukajyana tukishyura bya bibina tuba turimo umuturage w'inaha yiteje imbere nyine nta kibazo cy'inzara kigihari iki kigoye umuturage w'ahangaha urebye ikintu cyaba kigoye se ntacyo kuko amazi turayafite umuriro urahari mbega ikintu gikunda kutunaniza mu Bugesera ni ikintu kijyanye n'izuba ariko ubu ngubu Imana yabigenjeje neza nta n'izuba ricyaka dusigaye tubona imvura tugahinga tukeza tukorora n'amatungo ikintu umuturage mwadukosoraho wenda nk'ubu ntabwo tuzi guhinga dufumbira ubutaka ubutaka bwacu ntabwo tubufumbira
ariko habayeho kuba twabona ifumbire tukayibonera ku gihe byadufasha. Kuki mutaba ifumbira noneho? Ibintu byo gufumbira nyine ntago tubimenyereye, ntago tubimenyereye kuko amasambu yacu cyane cyane ntabwo yigize abona ku buryo twarinda kuyafumbira, ariko aho turi kubonera imisaruro iri kugenda igabanyuka tuba twumva twayafumbira. Ubona se wenda hari umusanzu ukomeye byatanga cyane cyane ku bakuru mu buhinzi, habonetse uburyo bwo gufumbira bakanabahugura mu bijyanye no gufumbira? Yego, tubonye abaduhugura byadufasha kuko nyine twakora ikintu cyitwa gufumbira ubutaka bwacu tukaba tubona umusaruro urenze kuwo tubona. Utekereza ko si impamvu kudafumbira ari ukubera ko wenda ubutaka bwanyu buri ahantu hatambitse ari iki? Impamvu tudafumbira ni uko ibijyanye n'ubworozi tuba dufite ubworozi bukeya, ugasanga nta nka dufite ku buryo twabona ibyo bishimwe ngo tubijyane mu murima. Ikindi n'ubutaka bwacu burarambitse cyane, ukabona nyine yuko n'ubundi kwirwa ubufumbire ari byo bwende, imvura iragwa igasa nk'ubutwaye, ukabona imbangamizi zirimo nyinshi. Kuba nyine ufite icyo ukora ni cyo koko ubona akazi, kuko ufite icyo ukora ntabwo ubura amafaranga. Iki cyaje duteza imbere keretse nk'ubu twebwe ko tuba turi mu muhanda, tuba dukora dushaka n'amaperime kugira ngo tubone ukuntu twava ku igare tugahita dutwara n'akamoto. Umwaka niba ubungubu nihaye ko nzaba narabonye perime, ubu mfite ka perezizwari mu minsi iri imbere ndibukore, ndi gushaka agaperime. Biracyava mu mutima wowe ukoresha momo, iki nicyo gihe cyawe cyo kugafata ibihembo bishimishije biragutegereje. Genda mu muri igitangaza si ugukoresha momo gusa ubundi ni umumiliyoneri, ubu rwose dukize ku mishinga igiye itandukanye. Kubigeraho biroroshye, ishyura kuri momo peyi kenshi gashoboka amafaranga ari hejuru y'ibihumbi 4 cyangwa ugura amayinite kuri momo bikongerera amahirwe yo gutsindira ibihembo bitandukanye. Yewe hari ibihembo bya buri cyumweru birimo kashi, televiziyo, moto, amatike yo guhaha, amatike y'indege, smartphone ndetse n'imodoka cya Volkswagen Ticos. Wikwisondeka, ishyura kuri momo peyi kenshi gashoboka cyangwa ugura amayinite kuri momo maze utsindire ibihembo by'akataraboneka buri cyumweru. Kanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 16 urwego winjire muri promosiyo ya biva mu mutima ku buntu. Amategeko n'amabwiriza birakurikizwa. Biracyava mu mutima, yemwe abacuruzi mwari muzi ko ubucuruzi bwanyu bwabaviramo gutsindira ibihembo bishimishije. Nibyo koko vangaha natsinde televiziyo ya Rutura sha, ubu akabari kanjye gahora kuzuye abakiriya baje kureba Ruhago banamanuza rimwe. Nawe byakubaho, kangurira abakiriya bawe gukoresha momo peyi kenshi gashoboka bishyura, wongera amahirwe mu gihe wakiriye amafaranga ari hejuru y'ibihumbi 4 ubundi werekana umuhate wo kohereza no kwakira icyumweru ku kindi. Yewe hari ibihembo bya buri cyumweru birimo kashi, televiziyo, moto, amatike yo guhaha, amatike y'indege, smartphone ndetse n'imodoka cya Volkswagen Ticos. Wikwisondeka, ishyura wakira inyishyu kuri momo peyi cyangwa ugura amayinite kuri momo maze utsindire ibihembo by'akataraboneka buri cyumweru. Kanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 16 urwego winjire muri promosiyo ya biva mu mutima ku buntu. Amategeko n'amabwiriza birakurikizwa. Mbega saro, mbega saro. Kamanzi, izi ntebe n'ameza kuri byiza cyane we. Ni wowe wabikoze cyangwa? Kwari ngira. Kuva aho naguriye smartphone ya MTN Kosora Plus, gahunda ni ukwikonekta. Njya kuri Google na Pinterest nkamanura design zigezweho nkazikora, nga postinga, ubundi abakiriya bakisuka koko. Iyo niba ushaka gukora komande aye matire wa fahari isuko hereza amafoto kuri WhatsApp se. Yego pe, niko se ko mbonye phone ari touch ikaba inafite amafoto meza, ubwo ntikosha. MTN Kosora Plus ni smartphone ya 4G dasondetse igura amafaranga 20,000 gusa. Iyo iguze kandi uhabwa bando y'ukwezi iguha jike imwe buri munsi, iminota 100 yo guhamagara imirongo yose ndetse na SMS 100 ku mafaranga 1,000 gusa. Kandi ishami rya MTN rikwegereye wigurire smartphone ya MTN Kosora Plus maze ukanda akanyenyeri 5 akanyenyeri 1 akanyenyeri 1 urwego wikonekta utisondetse.
twa nanjye nifuza kugarukaho nkuko wabigaragaje ni kiyaga kibabyarira umusaruro bakubwiye ko bakifashisha mu bijyanye n'ubucuruzi bwambukiranya amazi nkuko babwita kandi twanabibonye bava hakurya bakazi umuntu ashaka kujya kurangura hakurya akajya gucuruza cyangwa se akabihavana abijyana kugira ngo rero urwo rujya n'uruza rukomeze gukorwa kandi bya bicuruzwa byambuke neza n'abagenzi bambuke neza barifuza ko bahabwa ubwato bujyanye n'igihe ibyo byakuraho iki impanuka zishobora kuba za hato na hatoya kuko wabonye ukuntu wapakira bapakira byinshi cyane kubanza kudaha amazi bigaragaza ko bishobora kugira risk cyangwa se ishobora gutera impanuka kandi yumva ku muturage ubwo ngubwo we ajyagiye gushakisha ubuzima imibereho kwa ntabwo yavuze ko se ubwato bugize ikibazo byagenda gute ikindi ni uko na bwa bwato buramutse bubonetse nk'uko umusare yabivuze byabagoboka byabatabara ikindi byatuma n'abakora ako kazi ko kwambutsa abantu bashobora gukora akazi mu buryo bunoze bagatera imbere kuko akazi baba batangiye kugakora mu buryo buri smart ikindi ba oya usibye nibyo rega ubwato bwa moteri butwara n'abantu benshi ya kurushaho kandi ikindi banakubwira ngo abantu bagereraho bagiye igihe hari abantu bashobora kuba bava hirya bagiye ku kazi bo batagiye muri business kuba bakava hakurya bagiye ku kazi bagiye gukora cyangwa gupagasa hanyuma muri ya transport bifashisha bakanyura mu mazi kugira ngo urugendo rutaba rurerure nk'uko babivuze utanyuze mu mazi urugendo ruba rurerure byanatanga akazi ku bantu bamwe byatanga akazi byatuma nanone na bwa buhahirane burushaho gukorwa neza ubwato bubonetse n'ikintu cyabafasha ariko nanone tugarutse ku bindi biri imbere hirya by'ingenzi binakenewe umuturage arakubwira we kugeza ubu arumva ko ari igihombo gikomeye cyane kuba ari kubona imyaka iri kwangirika kandi rimwe na rimwe unatekereje neza wabona ashobora kuba yabigizemo uruhare mu buryo atazi kubera ko we yagiye guhinga ahegereye ikiyaga ariko nawe ntiwamurenganya ntabwo azi igipimo cy'uko iki kiyaga gishobora kuzura aho gishobora kugarukira cyangwa se n'igihe gishobora kuzurira ariko inzobere ibi bihe turimo ibihe by'imvura ngo biragoye hari inzobere zishobora kubipima zikaba zabimenya ibyo rero bishobora gukorwa mu rwego rwo gufasha ba bahinzi baduha ibyo turya kandi n'ahantu hera baba tuvuge ko abashinzwe imibereho myiza y'abaturage ko batazi ukuntu bimeze byanga bikunda kubera ko mpagera nasanze cyuzuye nk'ubu hano ubona byari mu gitondo kare samoya gutyo urabona ko akiri igihe ukuntu ipakiye reka ukuntu buno bwato bupakiye apakiye amagare kandi urabona ko ahantu bari ni harehare urumva aha rero ni havuga ati tubonye bwa bwato buzima bujyanye n'igihe uhari ushobora kubona impanuka kandi biranagaragara harimo risike zikomeye epfo ziriya mbaho ziwabura ko nazo ziri mu manegeka si ukuvuga ko ari ubwato budasanzwe bukoreshwa ariko ubujyanye n'igihe nibwo bukenewe kubera ko ni inzira ikoreshwa n'abantu benshi kandi ikindi inakoreshwa no muri bizinesi bivuze ko rero babitekerejeho byaba byiza hanyuma igikomeye kiruta byose tuzi neza ko twese ahanini dutunzwe n'ibyo abantu bahinga y'abantu bahinga nk'uko umuhinzi yabivuze bari kujya mu gihombo kandi twanabivuze we ntabwo abona ko ari igihombo ashobora kuba yariteye ariko nawe ashobora kuba yabigizemo uruhare kubera ko yagiye guhinga ahegereye cya kiyaga ariko nawe n'ubumenyi afite nawe ntawe ntabwo wamurenganya ntabwo afite ubumenyi bwo gupima cyangwa ngo nawe byose umusaba mu buryo bwemewe kandi budateza ikibazo ahubwo abafite mu nshingano bafite n'ubushobozi bwabyo bafite na za nzobere bashobora kubanza meya mutabazi afite akazi gakomeye ni ukubira undanya byose tukazareba umwanya twazajya kumusura kuko nko ku munsi w'ejo twagarutse kugendana na siporo none ubu ibigendanye n'ubuhinzi kandi no ku munsi w'ejo wibuka ko hari umuturage wavuze ko uko bahinga bitari ibya kinyamwuga bwa buhinzi rero turi kuvuga bakora nubwo bavuge ko bishobora guhura n'ingorane zikomeye z'uko iki kiyaga kiri kuzura ibintu bigiye kwangirika nabwo nubwo bakora ntabwo bukorwa kinyamwuga seriyasi narahageze nditegereza ubona kubera ko ubutaka bwaho butambitse barahinga gusa nta fumbire mu bigaragara bafite ubutaka bwiza ushobora no kwera cyane yego ushobora no kwera cyane ibyatuma rero bwera cyane nibyo dukeneye ayo mazi ari kubangiriza ikiyaga kiri kubangiriza nibashyireho umurongo ntarengwa wo guhinga
abantu bagira aho bagarukira kubera ko nawe undujya guhinga abashaka hari igishanga kugira ngo abashe kweza kugira bizamworohere bikamushuka agakomeza kugenda yegera cyakiyaga kandi yarakabaye ugasanga agiye mu gihombo agiye mu gihombo ariko urumva icyambere akeneye ni amakuru na makuru abonye abamufasha byarushaho kugenda neza hanyuma uwo amufasha yaba ari kwifasha kubera ko bya biribwa n'ibiba byinshi ntanzara ntanzara izaba ariko nkubaza ikibazo yeah. Ugira ngo ajya kubikora atabizi ko ari muri risque birashoboka ko nawe yaba bizi byose kuko ahanza ubuzima ntago bworoshye yeah. Arareba kugira ngo nicare kandi banyatishije ugasanga ndafite n'umuryango agomba kugaburira kuvuga ati rero ngewe Fazali nagerageza nka bakubwira buriya bakubwira abamama benshi bararanya bugogo bari gutora toro utuntu twagiye dutwagiye tugenda kugira ngo babashe kubona iyo umuntu uri kugenda higayiga masamura n'izijoro sugira ngo arababizi ko ashagura n'ibijura bikamukubita n'umubyeyi n'ambaraga vita ahetse umwana ahubwo ugasanga uvuga ngo aho kugira ngo nicare ngiye guhahinga nubwo ari mu nkengero ubwo rero icyo bisaba ni iki kubera ko ufite ya myumvire nawe nanone imugonga kubera ubuzima hagakwiriye kubaho umuyobora akamubwira ko ahangaha atagomba kuharenga akajyaho n'itegeko bava rega wenda nk'uko Clarisse nawe yarabikomeje ko nawe ajya kuhahinga abizi ko ari muri risque ariko nanone biterwa n'igihingwa urabizi ko hari ibihingwa bikenera ko byuhirwa hari ubwo bikenerwa ko byuhirwa hari abantu bavuga se n'imbihingano ntari bubashe kubona uburyo bwo kuhira n'ubushobozi ko yoze kuba ikibazo kuki ntakegera ahangaha kugira ngo njye mbona uko mvoma amazi hafi nimba ari ayo mashu nyuhire nimba ari hari n'izindi mbuto zera hariya hafi bisaba ko wakuhira akavuga ati rero nanjye ikindi kintu nakora ntabwo mfite ubushobozi bwo kujya mvana ijerekani y'amazi nk'uko tugera tugeze kubyumva muri hafi uvipi ugeze gukora bisaba umuntu avuga ati njyana ijerekani ahantu nje kuhira akavuga ati kugira ngo mvane ijerekani mu kabuga ka Nyarutarama nge kuhira ku Kinamba reka negere ku Kinamba kuko ariho hari kubona ya mazi yo kuhira bya biribwa kugira ngo bizere nanjye mbona uko mbicuruza akajyana muri ubwo buryo hanyuma rero hakorwa iki kugira ngo icyo gihombo twiri kukibona kandi mu by'ukuri tuzi neza ko ibidutunze bishingiye kuri bwa buhinzi uwo ni umukoro ukomeye bakwiye kumenya kandi ku mpande zombi ari wa muhinzi akwiye kubitekereza akanabimenya kubera ko aho kugira ngo yishyire mu gishoro ejo yagakwiye gukora bitazamushyira mu gishoro hanyuma n'abafite icyo bashobora gukora kugira ngo ibyo bintu bikemuke cyangwa se bijye ku murongo nabo bakagira ikindi batanga nkuko twabyumvise ubuzima bwabo hanini cyane bushingiye ku buhinzi kandi ikindi n'umuturage arakubwira ngo hari akantu kitwa tugabane nabonye gafasha abantu benshi Clarisse tugabane ni ukuntu umuntu ashobora kuza akaguha isambu hanyuma wihe ugahinga ugahinga mukazagabana ibyo bitunze ba rubanda rugufi benshi cyane mukagabana mwaba nimba wenda ari ibishyimbo mwaragwaye ibishyimbo ati wowe njyewe nguhaye nibyo bitaga kwatisha umuntu ni ukwatisha nyine ni ukwatisha warakwatisha akagwereza akakubwira ati njyewe nguhaye isambu umurima wanjye hinga ntabwo nzi niba ari ukwatisha ntabwo ari ukwatisha tugabane itandukanye na no kwatisha iyo watishije wishyura umuntu wowe ugahinga ukanasarura ibyo bintu bikaba ibyawe ariko noneho iyo kwatisha iyo niyo kwatisha iyo watishije uragenda ugakodesha ubutaka ugahinga ugakoreramo ibikorwa byawe bikaba ibyawe ariko umurima tugabane gahunda ya tugabane iyo umuntu aguha aguha umurima wenda ashobora kuba adahari cyangwa se ugomba kugabana ibingana akaguha ntabwo bingana nawe urabyumva akaguha umurima noneho wowe ugahinga ashobora no kuguha imbuto cyangwa se mukagira uko mubivugana gato bava aguhereza cyangwa uramuhereza ntabwo ukodesha umurima baruwa aba ni wawe niyo mpamvu ugitwa tukabaye none se babandi bajya kugukodesha nk'umurima nabo nk'ahantu mwazageza igihe cyo gusaba mukagabanamo kabiri icyo gihe wenda byavugwa n'uko mwamwe abyumvikanye ariko gukodesha cyangwa se kwatisha na tugabane iyi gahunda mbona bafite imihariye kandi ifasha benshi biratandukanye cyane ni akantu umuntu akwiye gushima ariko cyane kagaragaza ubumuntu n'umutima ku bantu bafite ubushobozi rimwe na rimwe hari igihe usanga umuntu afite amasambu afite ubushobozi ariko ayo masambu yose agapfa ubusa kuko nta mwanya afite wo kubihinga ntanu arabona ari ugutagaguza akabishyiraho bigapfa ubusa gusa ariko nanone yagariye gutekereza kabiri kariya gace wasuye urabona ko bari kwita cyane ku miturire kubaka amazu uko abantu bazabaho imiturire ni cyo kintu bitaho kurusha ubuhinzi kandi mu by'ukuri se bazabibamo badafite icyo barya
nikindi kibazo nikindi kibazo kuko imiturire yo kabisa gahunda ya leta gahunda ya leta bijyanye n'imyubakire imiturire kubijyanye n'ihanda ni kuri uhituyishiraho cyane ariko none bwa buzima dushingiyeho twese bijyanye n'ubuhinzi bushamikiye ku buhinzi urumva ko bukeneye izi ko akari gafite akazi katoroshye agomba kureba mu nguni zose apana kwita ku kintu kimwe gusa kandi bakagira ngira ngo no kubigira ibyacu ntago nanone ibintu twabishyira kuri ka karere gusa oya ariko nanone bagomba gufatanya of course bazagufasha ariko n'ufite icyo ugaragaza kugira ngo bagufashe yeah nibyo rero MTN bakomeje kutubwira yuko ubu